Teacher David TV Rwanda. Subscribe for more tips. Iyo niyo siroga yanjye kabisa. Muhawe ikaze mwese kuri ino channel ibagezaho utuntu tw'ubwenge, channel rwose itabeshya, channel y'ibyiza gusa. Nukuvuga ngo hari abantu benshi bambajije uko wakiriyetinga YouTube channel. Nukuvuga ngo tugiye gutangirana YouTube channel. Tugiye gutangirana YouTube channel, wihangane utera agatebe hariya twige. Hano nta karamu, dore ngo ikaramu zituma abantu basinzira. Aha nta karamu isabwa, wowe icara hariya urebe. Yewe ndagukorera utuntu twishi, nubishaka no muri iyi video ndaza kukubyinira nankuririmbire, dore nsigaye ngina na comedy, ndagusetsa nurangiza utembagane. So noneho nukuvuga ngo ubu ngubu tugiye gutangira gukiriyetinga YouTube channel. Mwebwe mwese mwabimbajije, uyu munsi tugiye gukiriyetinga, iyi ngiyi ni part 1. Tugiye gukiriyetinga YouTube channel. Nitumara gukiriyetinga YouTube channel, part 2 izaziri kuvuga ku kuntu wagira ute, izaziri kuvuga ku kuntu noneho twasetinga YouTube channel yacu ikaba imeze neza. Igihe cya monetize cyazagera bakaduha monetize. Mbibutse ko monetize ari igihe uba wemerewe kuba wakora ama video noneho yakakwinjiriza kuri YouTube channel yawe bitewe n'ama content ukora. Ubu tugiye gukiriyetinga YouTube channel. Iyo YouTube channel tuzayisetingira hamwe, utera agatebe gusa wowe umpanga amaso. Guys, YouTube channel kuyikiriyetinga bigusaba kuba ufite email. Bisaba kuba ufite email cyangwa se Google account. Tugiye gukiriyetinga Google account, narabiberetse uko wakiriyetinga Google account. Tugiye gukiriyetinga Google account tunyuze muri setting. Tugiye gukiriyetinga Google account tunyuze muri setting kugira ngo dufungurizeho iyo YouTube channel yacu. So guys, harani muri setting nanyuze, urahituza hano kuri Google, numara kuza kuri Google uhite uhituza hano handitse Google service, urasangamo email, nurangiza uhakirike. Numara kuhakirika barakubwira ngo add another account. Niturangiza tugirute tuhakore. Nitumara kuhakora noneho ikintu turi buze gukora, turategereza gatoya. Wowe utakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana. Hano ngiyewe ndashyiramo fingerprint. Ubu tugiye gusetinga YouTube channel yacu. Iyi ngiyi mbibutse ari part 1. Iyi ngiyi ni part 1. Noneho guys, nta kindi uraza gukora. Urahituza hano hantu handitse create account. Create what? Create account. Noneho for personal use ni za email dukoresha bisanzwe. Urabizi ko business, niba tugiye gukora business purpose yayo nikisi na amafaranga. Business purpose yayo na amafaranga. For my personal use, kano kambere, for my personal use ni za email ngendanwa zisanzwe. Noneho iyi ya kabiri rero niyo turakoresha ya business, kuko tugiye gukorera iki? Tugiye gukorera amafaranga. Niturangiza tuyikirike. Mbibutse ko hino ni part 1. Turangiza dukirike kuri business. Noneho niturangiza tuyite izina. Wenda first name, kubera kari ya business, reka izina rya mbere turyite Unguka. Reka izina rya mbere tuyite Unguka. Hano first name and last name dushyiremo Unguka. Wenda Munyarwanda. Wowe utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana muri byose. Then guys, nta kindi uraza gukora, urahita ukora hano handitse next. Turi gukiriyetinga
turi gukiriyetinga Google account yo tugomba gukoresha he, yo tugomba gukoresha kuri YouTube channel yacu. Noneho niturangiza hano turashyiramo, hano ni ukwezi, hano ni itariki, hano niki ni umwaka. Nurangiza ugira ute ubishyiremo. Reka dushyiremo ukwezi kwa mbere, itariki 11 wenda muri 2000 wenda ni 9. Gender hano gender ni igitsina, niba ari igitsina gabo igitsina gore dushyiremo wenda dushyiremo male. Noneho niturangiza as usual dukore hano hantu handitse next. Wihangane iby'Imana birya abarambirije, abarambiwe bagiye kare. Nukuvuga ngo noneho hano tugiye guhitamo email tuzaya turakoresha sasa. Ese duhitemo Munyarwanda unguka cyangwa duhitemo unguka Munyarwanda? Reka twihitiremo kano ka kabiri ka unguka Munyarwanda, niko ndi kumva kameze neza. Noneho niturangiza tugahitemo, nitumara kugahitamo dukore hano hantu handitse next. Ubwo twakomeje next. Mbibutse ko turi gukiriyetinga YouTube channel Google account. Noneho hano tugiye gusetingamo password. Iyi password niriya email tumaze gukora cyangwa iriya Google account ugomba kubifata mu mutwe, kubera ko niyo izaba ari YouTube channel yawe. Ibyo bintu tubyumvikaneho. Noneho hano dukiriyetinge password. Tugomba gukiriyetinga password iri strong. Wenda tuvuge it is then uhita ushyiramo ka special key. Nukuvuga ngo special key ni izingizi ziri hano. Izingizi ni ama special key ayangaye. Ugomba gukoresha kamwe rero muri utu muri password ugomba gukiriyetinga. Noneho duhite dukora ahantu handitse next. Tegereze. Noneho niturangiza dushyiremo add phone number to account. Noneho niturangiza dushyiremo nimero de telefone. Hano tugiye gushyiramo nimero de telefone. Ndareka nshyiremo nimero de telefone. Yego. Yego unguka Munyarwanda. Urabona ko noneho ubungubu bagize ute bayituzaniye. Iyi niyo email yacu n'amazina yacu rwose cyane. Noneho hano nihe? Ahangaha turahita dukora hano handitse next. Izingizi ni terms and conditions za Google services. Then ugomba kuzisoma, then ukemera amategeko n'amabwiriza agenga ino Google account, ugakora agree. Ubungubu turayirangije rero. Ntabwo YouTube channel wayikiriyetinga udafite Google account cyangwa se udafite email. Wowe utarakora subscribe, kora subscribe. Hari kubura utuntu ngo tangize gukiriyetinga nuza Google account yacu. Already ubungubu twavuga ko Google account yacu yabaye created. Ubungubu yamaze kuba created. So ikintu uraza gukora rero urahituza usubire inyuma. Numara gusubira inyuma urahituza hano hantu hari iki? Hano hantu hari YouTube, application ya YouTube. Nurangiza ugira uhakirike. Numara kuhakirika tugendane neza akantu ko kandi. Iyi YouTube channel tuzayisetinga turi kumwe twese hamwe nta kibazo mbega. Noneho hano hantu harimo nuza hano hantu harimo iyo twise harimo indi email, harimo indi Google account ahangaha. Kubera ko iyo ntayirimo barakubwira
barakubwira ngo urasacinga, urahita uza hano kuri aka ga profile, kamanze ngakoreho urebe, tubanze tugakoreho urebe, urahita uza kuri aka ga profile, hano haba hari profile, nutangamo wowe, udasangamo wowe Google account, urasanga akantu gahagaze katwe, wakiriki. Numara kuhakirika urahita uza hariya ahantu handitse, ahangaha handitse, hano handitse switch account. Numara gukirika kuri switch account, ikintu uri buze gukora, urahita ubona ya account twa creatinze, urahita uyibona, dore ngiyi hano, ngiyi. Noneho bari kutubwira ngo no channel, do you see no channel? Noneho tugiye kuhakirika. Nitumara kuhakirika baratubwira ngo dusearching, try searching to get started. Gutya niko bakubwira iyo uri mushya, iyo ufite nuza Google account nshyashya. Hano rero turahita tuza hano muri search engine, cyangwa se tubyihorera ko muri search engine twaba tugiye gusacinga ibintu, sibyo? None urahita uza hano kuri kano ahangaha kuri you, ahangaha rwose ni urahita uza, nurangiza ugira ute uhakirike. YouTube channel tugiye kugira ute, tugiye kuyicreating. So noneho ikintu uri buze gukora, urabona hano hantu haranditse ngo create a channel, ahangaha create a channel, ahangaha create what a channel. Nukuvuga ngo tuzashyiraho profile picture, dushyireho banner, ibyo byose wowe kora subscribe gusa, ufungura iyo nzogera kugira ngo ko twauploadinze byose bijye bigira ute, bijye bikugeraho. Nukuvuga ngo tugiye gukirika hano handitse ngo create a channel. Tumara kuhakirika baratubwira, sibyo? Baraza batubwire ngo handle ni Unguka Munyarwanda, name iri ni izina rya channel yacu, ku buryo umuntu azajya arajya kudusacinga azajya arandika ngo Unguka Munyarwanda. Noneho change your photo or take a new one. Ibingibi tuzabikora muri part 2, ibingibi ni ibya part 2. Ndakwinginze kora subscribe kugira ngo part 2 itazagucika y'ukuntu tuzasetinga iyi YouTube channel ducreatinze. Nukuvuga ngo guys, ikintu tugiye gukora ni iki, urahita uza ukirike hano hantu handitse create a channel. Wenda ushobora gusanga iri zina iri ngiri rya Unguka Munyarwanda yita kunogeye, urahita ukora kuri aka kantu k'agakaramu, nurangiza ugira ute, nurangiza wandikeho wenda ushaka kwita wenda Israel Mbonye, ushaka kwita XYZ, ushaka kwita David, usibye ko iryo ryo ni iryanjye nararifashe, ariko nawe ushaka warifata. Noneho ubwo iyi ngiyi ni channel name, none ikintu urahita ngewe reka tuyisetinge gutya ko yitwa Unguka Munyarwanda. Ubwo nukuvuga ngo channel yawe uyihereza izina bitewe n'ibintu uzajya uragira ute, urayikoreraho. Ntabwo nabangiye kwigisha ibintu bijyanye na telefone ngo nigishe Unguka Munyarwanda. Ibingibi ni bya bindi byo gukorera amafaranga online. Unguka Munyarwanda niyo channel yacu, niryo zina, tugiye kubireka guki. Noneho turahita dukirika hano handitse create channel. Iyo ushaka urabyeditinga byose ntacyo bitwaye. Noneho turahita dukirika hano handitse create a channel, turangiza tuze duhite tuhakirika. Ubu ngubu bagiye kuduhereza channel, baratubwiye ngo channel created, now channel created. Noneho hano kugira ngo dutangire ku accessinga YouTube, turahita tuza tugira ute, turahita tuza dusacingire hano, wenda kansacinge Teacher David TV Rwanda kubera ko ni YouTube channel yanjye, Teacher David, komaze kuba icyamamarira ko ntari guhita nza
Teacher David naje mba nahasesekaye. Urabona ko nanjye mba ndi ku mwanya wa kangahe, nanjye mba mpari. So nawe ndagusaba ngo ukurikirane iyi YouTube channel. Iyi ni part 1. YouTube channel already twamaze creating. Igisigaye ni ugukora verification, ni ugusetinga YouTube channel yacu, tukayiha na profile, ubundi tukayizamura neza ruzungu. Noneho reka ni searching. Ngiye guhita nanihereza ka subscribe. None se ngewe fan ngiye guhita nanihereza ka subscribe. Urabona ko izi zose ni video twagiye tugira ute dukora. Reka nihereze ka subscribe. Nawe utarakora subscribe, please reba ukuntu bakora subscribe. Uraza ugakandaho, uraza ukagira ute ugakandaho. Iyo ukanzeho ntabwo biba birangiye, ahubwo urongeraga ukagaruka ukagira ute ugakandaho. Iyo ukanzeho ntabwo biba birangiye, urongera gugakandaho. Niko bakora subscribe. Noneho iyo ukoze hano kuri all, nukuvuga ngo niyo yatsamuye ngo tse, uhita wumva ko Teacher David yatsamuye. Kajya kureba ngo Yesu niki kimubayeho, ugahita uhakirika kuri all. Iyi ngiyi niyo subscribe yemewe ya nyayo kandi ndetse nziza. Urabona izi zose ni video twagiye tugira ute dukora. Izi zose ni ama video yacu. Please wowe utarakora subscribe, dusure ukore subscribe. Nurangiza gukora subscribe ukore share, uhereze n'abandi nabo bibonere ku byiza. This is how to create YouTube channel part 1. Part 2 tuzaza turi kuyisetting. Thanks for watching. This is the end of the video. Mugire umunsi mwiza kandi mwakoze gukora subscribe. Uwiteka abahe umugisha.